Egera, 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 egera. Ayiwe! Kana ko nta kandi kangahe rero, gira gutya yakumvise Ntabafashe. Egera, ariko ni Karame. Nakomeza usome. Nangiye kwitaba umuntu wi ufite akabizu. Biraryoshye. Derike, Ederi, zana isahani aho mu kabati. Zana isahani aho mu kabati. Unabwegera ubwenge. Wagira ngo hari ikindi. Garikane. Ngo uri kumubaza ngo wariye. Mumbarize niba umuntu arya atarakora. Reka mushyire mu. Egera, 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 egera. Ayiwe! Kana ko nta kandi kangahe rero, gira gutya yakumvise Ntabafashe. Egera, ariko ni Karame. Nakomeza usome. Nangiye kwitaba umuntu wi ufite akabizu. Okay. Kugeza ndimo zibera. Ubugari burashya we. Ayiwe! Ubugari. Ubugari. Umutsima. Ari kuza abantu benshi, ngewe ntabwo ndi buhahe. Bande se turabaha? Ntabwo tubaha. Tubaho. Gusa. Gusa bwo buraha we. Ntabwo tubaha pe. Derike avuye iwabo ariye amakaroni, namuhamagaye ambwira ngo atetse amakaroni simu. Ibitunguru, ubugari. Ibitunguru, ubugari. Yego. Ariko nta kindi wabonye se? Hari na Thompson wazibonye? Mwazibonye. Ibi byose ni ibiribwa tugiye kurya mu gitondo. Muri iyo sahani. Maze yo nari niyo nashyizeho. Urabona umutima wawe ufite amazi. Ayiwe! Yewe, yewe, yewe! Karibu abantu bose mudukurikiye. Murabona ko tumaze gusonga ubugari. Ubugari burahiye, ariko noneho ubugari ikintu tugiye kubukora, tugiye kuburya noneho nta sosi. Turabizi ko abantu bose bamenyereye kurya ubugari bukoresheje isosi, ukarya ubugari udumba mu isosi. Kanombe. Umva. Ubu tugiye kurya ubugari n'ifi ya Thompson n'igitunguru cy'umweru kiriho Maggi n'indimu. Ibyo bintu umufana wacu waba ubizi? Biraryoshye. Biraryoha. Bya bindi byo kudumbadumba ubugari mu isosi, wapi, kuri twe ntabwo. Mudukurikire murebe rero sasa. Ino hano ni isiti. Tujyamo dushaka twarira twajya aha mu nzu tujye Turira. Turira hano n'ubu hari ishusho. Ubwo nanjye nakarabye akasa gasemba. Ndaje ndusana. Nubwo tugiye kurya nka ku bantu bagorwa ariko. Mbese ni ubugari. Kamanze ufunge neza iyi misatsi kugira mbone uko ndya. Kumwe nababwiraga, ntabwo ari ngombwa isosi kuko isosi iba iri mu muhogo. Sibyo. Ubugari uraburya utarinze kudumbadumba, birashoboka pe. Ku bantu batabizi mubimenye. Kwa kundi uvuga ngo se ushobora kuba wenda n'urugero uri gushaka ibintu byihuta kandi ushonje. Ushonje, aha. Ukavuga uti sinarya iki cyihuse, ukajya utekereza ngo njya gukora isosi biratinda, reka reka ibi biroroshye. Genda ukagura agafi kawe gakawushije hariya, ugakata agatunguru, ubundi ugasonga ubugari, ukarya, ubuzima bugakomeza. Ibintu biri aho biba byoroshye. Mu bintu biri aho urabona ko bituryoheye, n'agasenda ntabwo twakibagiwe. Urabona ko ku ifi hariho urusenda, narwo ntitwarwibagiwe. Hari umuntu uri kubona turi kurya ibintu akavuga ati bariya abantu ni abasazi, biriya bintu buriya babirya bati, akumva ni ibintu bitabaho. Kurisha ubugari ibintu byumve kuko abantu benshi bamenyereye ko ubugari burishwa isosi gusa. Umva, muzabigerageze murebe, biraryoha kuruta Wowe n'isosi. iwawe nuhagera nawe uzabigerageze. Oya, ariko ibintu byo kugerageza. Batsimbure harangaza. Marangaza, ariko nkawe ubwo wakarakaye. Kizadutera harya ya ndwara bayita gute? Ya ndwara. Oya, cyangwa hafi. Harya ngo bayita gute? Abantu benshi bayita hambaga. Ngo uzadutera ya hambaga yawe. Bo wenda reka njye mpere ku mutwe, hari ubwo mukunda se? Ni nawe wemerewe wowe. Nanjye kubaza cucu. Umusokoro. Abantu bose badukurikiye, ni ngombwa kurya ubugari ukazana isosi? Ha, ifi ihari ntabwo. Niyo yaba atari ifi, n'inyama za brosheti, inyama ya broshete n'igitunguru, kuyirisha ubugari ntabwo wabirya? Njyewe nabyo hari mu biryoha nkabyo. Cyangwa amagi. Mbere twebwe twaryaga ubugari n'imishogoro idafite isosi, itarimo amavuta. Umushogoro urahuze? Njyewe byatari no kuwudibura. Sha, urabizi ubwo uzi kudibura. Njye nzi kudibura. Ibura njye ntabyo nzi. Wese Wese kumure muri mu Kigali. Ngenda dibura imishogoro, ubwo nta n'ubwo uzi guteka ikiginga. Afata akabuno k'umukunuza agatwe k'inuza bakita umudamu. Kumuda. Ugacishamo umuhono gutyo, ukadibura, ukawugaragura, ukawuhindura. Wowe nta n'ubwo uzi kudibura, nta n'ubwo uzi Se kutaza muri video. Ikinyobwa urakizi? Ugahita ugira uti umushogoro uhita umanuka hasi. Turi hasi bikaba. Jya kwitegura. Ntabwo uzi kurya ubugari n'ifi? Narigeze ngo ntabyo uzi, cyangwa nawe ukunda kudumbadumba? Nawe aradumbadumba. Karabirayi biryo. Njye bagiye kuzamura urusenda. Hano rero muri gucurama, ntabwo muri mutari gucurama, ariko inkura zino. Ahubwo wowe ufite umururumba, niyo mpamvu wowe uri gucura. Aba ari umururumba. Gereza ipusi. Ubugari wabonye ku bushyushye. Mwese uko mutegereje. Oya, ni ubugari bushyushye. Ni ubugari bushyushye. Izina ry'Imana, ni ubugari burashyushye. Nawe uzi ko urya ubugari? Nanjye ndabikunda. Ku buryo N'amafi. Nanjye ndabibona ko bushyushye. N'amafi. Ngaho mugaburira adashya. Umugaburira adashya. Watuma umuntu yicwa n'inzara. Utega no Arakomeza abikurikiza. Mwabibagiwe, ariko umva akantu kamwe. Arakomeza kubeshya, turabimara. Ku bijyanye n'amafi. Reka numve akantu kamwe. Ariko ku meza kwa Uzayisura isha, ntabwo nari nzi ko urimo. Ubu nta tuzi ko urimo twakubangamiye. Oya, ubundi nari nabyutse. Ibi bintu se urabizi kubirya? Oya. Esayi ntabwo ubizi kurya ifi. Wowe utarakanda subscribe, kanda subscribe, kuko ifi n'ubugari. Waje ukagerageza kumva. Ntabwo umuntu ufite mu ntoki hasa nabi. Njye ejo narakarabye. Nanjye ubwo ndakaraba mu gitondo. Na subscribe ushaka mukarushyushya TV. Subscribe ku bantu tugiye kuzadusangira bino bintu. Babwiye ko tubura abantu 100 bonyine. Umva, biryoshye kubi. Uryoha. Ntabwo babwiye. Ntabyo nababwiye. Ntabyo bazi. Ariko umuntu yakumvise, mwumve. Tuzabibabwira nitubona umwanya, yashyiramo urusenda ngo nazabuze. Ndabyemeza maba. Cyane uko umeze neza waje. Ubu ukuntu biryoha, ubugari, ifi nta sosi. Ntabwo twumva. Umva. Numva bitaryoshye se? Nawe. Bona peta, ahubwo bona. Bona peti. Peti wigenda. Urugendo urajyayo. Nta sosi. Kiricaye. Agasenda karese. Ngaho. Dore ngako. Ngaka. Ntabwo nicaye, ahubwo bagita gukenyera ugakomeza. Derek yageze mu makanzu. Ubu niko yabaye. Uca akabera. Cakabogi. Ni hatari. Abantu bari babizi se? Ntabwo bari Ntabyo babizi. bazi. Nitwa. Bino bintu ntabwo babizi ukuntu. N'abantu bari kudukurikira ntababizi. Wapi? Bari kubaza ese Bantu bacu, bafana bacu, mubimenye ko si ngombwa kujya gushaka isosi. Reka ubuzima buroroshye i Kigali. Urya ifi n'ubugari n'igitunguru, ibyo birabaye, n'akadimu ka citron. Ariko we, uzi ko ndi gushaka kunanuka? Nizo se mpamvu uri kurya indimu se? Kunanuka rero, umuti ni ya ndimu ndi kurya. N'ibyo bitunguru. Igihe cyose iyo mbiriye ku gitunguru nkamuriraho ya ndimu kugira ndebe ko nananuka. Icyo uri kuduca. Vuba aha rero muraje muri Ntabwo mu njya cyane. Forome nzaba ngana kudusize ku mukino. Wese aragiye se? Bizajya sha. Izayi. Mwaga vuba. Ubu urahaze, ngwino turye. Ngwino dusoze. Ibintu byose uri kubirangiza. Asoza vuba. Arangiza vuba ngo ndumve. Rahira. Clement, uraho? Uraho? Wari bwabirye se? Kerema ntabwo azi kurya bino bintu. Oya, gukaraba ni kuri robine. Clement, wari Kubera bwabirye ko urwaye ibi udatutera. bintu? Wari bwabirye? Ibyo ngibyo. Umva, ngiye kwiga kubirya. Ese ni ibiki bikoma noneho nanjye ntabizi? Yego. Barakumenye wowe. Ndagusuza maze kurya. Aha. Ariko se wahereye ku bugari ukakubwira ifi gusa? Wowe kutarya uri gufana. Njye bon appétit kabisa. Nta kintu kibabaza muri uriya muntu. N'umukobwa twamubonye. Uri bukamera. Abakunzi ba Mukabije barashaka kureba umuntu uri kurya ifi yunamye, bavugisha. Wenda nawe sha, nawe ukine kuri uyu mukino. Nya, uri gufata, wafashe, ndebera we. Gushima. Asa. Olivia. Yewe nawe uza mu nzu. Wowe se utazakira. Mbo. Ladies and gentlemen, Uyu ni umutwe w'ifi wari usigaye, ariko ndarebye mbona ntawawuncura, niyo mpamvu mvuze ngo n'umurizo. N'uwa mbere. N'umurizo. Urumva ndavuze nkaho kugira ngo ipusi burye. Nanjye ndi ipusi. Nawe uri ipusi. Uzi ko Ntabwo ngukunda, ariko ndavuze nkaho kugira ngo babunjyane kandi mu by'ukuri uzi ko ipusi uyizurumye. Harimo iyo. Utari kurura kakurura. Oya, gake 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 gake. Oya, uretse. Ntari gukora iri. Ntari gukora iri. No. Oh, kururimi kururimi. Aha. Uziko. Ariko ntamukasi. Urakandagira ipusi yanjye. Kubwo pusijemo nta rubi. Gushaka ngo umutwe utera ubwenge nkawe. Ubu buhise bwikuba. Mbese uko nyine mfite bufasha. Noneho reka urujyanye none njyewe ikibazo mba mfite ni kimwe. Ujya bishize. Ni umurizo. Bamuzi ngira ngo ntabwo ureba. Uzajya ukubagana kubera ko uri umurizo w'ifi, uzaza ukubagana. N'ubusanzwe ndakubagana. N'ubusanzwe. Yewe, byari biryoshye. Bafana bacu, mwebwe mutabiriyeho, ubutaha tuzabatumira namwe muze dusange. Urumva, reka tubashimire, tubabwira ko abatabibonye mwihangane, Imana irabahiza inyama n'amafiriti, ariko nimutanabibona nyine nta kundi, mwirire ibigori, none se mwabigenza? Wirire ubugori kabisa. Disi hari abantu bazavuga ngo nkunda ubugari. Mbese urabwanga? Yewe, ntabwo naburya. Kubera? Ntabwo mbukunda. Kamaze numve umuntu umpamagaye kuri telefone gato. Umwana iyo amaze kurya agahaga arabyina. Ibyinire mwana. Mwe murabyina. Bari imbere cyane. Mwe murabyina. Hafi. Ejyanira inkoko hirya aha ngaha. Fresh. None se Is this phone yanjye nari nyifite mu ntoki. Ariko iyi mpuzo, iki kijama cya kirimo fresh. Cacira kiri mu Hanyuma ntabwo nabonye impamvu. Abonye nibaza bazibaga bari. Niko. Ziri kugura make ma, ni make make. Cumi na Sinzi bitanu. ikibazo, ubwo ni Ese network. kuri kujya muri video, nibibona muzabwira abantu ngo baguze muri video wavuye. Yewe. Wowe nyine. Ndi mu biryo. Ibyo byari byiza. Mbona imbere ya kamera ahubwo. Kushi. Umva se, umva. Wigenda. Nawe ntabwo. Wigenda. Mfite amakuru. Yanjye niyiremereye. Iyi isa na Shema tatu. Iyi ngiyi isa na Foromina. Oya. Noneho iyi ngiyi iri nka Shema tatu. Ibyibushye nka Foromini. Oya, uno mutwe urabona kino gihagararo cy'inkoko. Shema tatu uramuzi, wa mutwe ufite amatatuwaje. Akoze nk'inkoko. Uzi ko iyi nkoko itabaze se, izindi zibaze irabaze. Ah, ibi ahubwo iyi ntibazi. Ariko ku mugani imeze nka Foromina, reba runo rutaro. Ngo inkoko imeze nka Foromina, Reba runo rutako uruguru eshaka. Ariko ibere rya Foromina. Reba ni Ese ringana n'iyi nkoko? Ibaze ko iyi nkoko itangana n'ibere rimwe rya Foromina. Oya, nukuvuga nanjye ngiye kubigenda ibere rya Foromina. Nibwo ryahita bibere. Ah, Foromina, reka twumve ibere ryawe n'iyi nkoko. Ariko se bite byawe? None se urabona ibere ryanjye ringana n'iyi Oya, ni ukugereranya n'iyi wenda. nkoko? Ntabwo bingana. None reba ubu neza neza. Ni ibere rimwe. Iri ni ibere rimwe. Ejo yakozaga isi. Ejo yakoze accident y'ibere. Saa 9 z'ijoro, urumva? Breaking news, amakuru atari ivumbi. Ejo saa 9 z'ijoro Foromina yakoze impanuka y'ibere. Ejo nyine uretse gatoya. Data, mureke mbahe amakuru. Oya, breaking news. Breaking what? Breaking news. Ejo saa 9, amakuru atari ivumbi. Ejo saa 9 zo mu gicuku, mu gitondo kare kare. Foromina yakoze impanuka y'isutiye kumwe n'ibere. No. Dore yasutiye. Urabona kuyivuze neza. Ariko mwarambonye sha. None isutiye yaremererewe none. Ese wambabarira, wabyutse ujya mu mujyi kugura isutiye, byagenze gute? Cyangwa uracyafungiye? Tumara amatsiko niba atari ukomeye. Nayiguze ariko. Tumara amatsiko. Nayiguze, njyewe nayiguze. Tumara amatsiko. Nayiguze. Ese Foromina aracyapfunditse isutiye? None Turebe. none reka nkwereke uko Wa Foromina, Iyi reka. sutiye. Wa, tumara amatsiko. Uretse gato yemutse Nyabugogo. Aka kantu abagore barakarya cyangwa ntabwo bakarya? Oya, iyo ngiyo. Badusobanurire aka kantu. Agasenda baboye. None se Nyine abagore gasenda ntabwo baboye, bakarya? ariko ntabwo ari abagore mu rugo. Oya. Gasenda baboye ni ababoyi batemerewe. Aho uzagateka noneho. Oya, nta mugore ukarya. Yego komanda, aka kantu ngo nta mugore wakarya se. Mu Kinyarwanda. Umugabo adahari sinakarya. Mu Kinyarwanda cyumvikana. Iyi Ariko abakobwa b'iyi minsi adahari Namwe yagiye. munyumvire abo bakobwa. Kereka nawe uhari arimo. Uretse. Ubu ngubu aka kandi mugateka ntabwo nkarya. Oya, reka mbahe amakuru atari ivumbi. Niko ka mbere. Hari umugore ujya ujya amabya y'ihene. Hano nta mugabo Mujye- wawe urimo. Oya, Hano nta mujye ihene. mugabo wawe urimo. Mani, ntabwo bayita iryo jambo uri kuvuga. Iryo jambo uri kuvuga ni Bagita spécial. Nta makuru afite. Bayita spécial, mani. Amabya y'ihene. Yego ko bana yanjye, ese uzi ko burya utaba mu Rwanda? Oya, nta bya spécial. Iyo ni spécial. Spécial ni umureti. Noneho ugiye kuvuga ko n'amacebe bayita gushye. Ngo Amacebe spécial. bayita amacebe. Bayita kadari, ni ikidari. Si byo. Iyo bita ikidari. Ikidari ni Iyo ugiye imbaho. kugura amacebe baravuga uti ndashaka utudari. Mwumve namwe, ntibavuga, bavuga niyo twagezemo Ibyo bindi ngo ntabwo bavuga kuriya, ngo bavuga ngo uku nguku. Gusubiramo nanjye. Baduhamagara. Spécial. Bita spécial. Ubwo amabya Yes. y'ihene ni spécial. Ni Noneho icebe icebe ry'ihene ry'ihene. Alo. naryo ni ikidari. Ikidari. Mwaramutse. Ariko ikidari cy'ihene gisanzwe cya kindi. Gusa bageze bavuga ni mu mama. Njyewe nashaka kubasobanurira kuri iyi boro, urumva? Urubyogo nyine. Iyi boro mu Kinyarwanda yitwa Ni? ifunyangwe. Noneho iyi ni inyama yakoreshwaga mbere ku musore wajyaga gutereta ahantu. Iyo yiburaga umukobwa, umukobwa. iyo yayiburaga ntabwo umukobwa wawe yamutwaraga nk'uburo. Na n'ubu Ese ni ngombwa ko ugiye gutereta Afsa. bagiye inkoko se? Of course, iyi nkoko yose ugomba kuzifera. Oh, Mana we, nari ndi muri shooting hano y'inkoko. Noneho i Rusizi Bari kudufata video ahubwo. umukobwa waho Uzayibona nawe uri umukobwa waho kumvugisha. aramutse baramutse bavuga ngo inkoko ntubone ifunyangwe rwose, umukobwa wanjye ahita asigara. Ni ukuri kw'Imana, uzabibona iyi video, uraje uyibone. Turi kuvugana kuri Ni ukuvuga ngo telefone, mbere ahubwo hari abantu urebe bafataga wowe turi kuvugana, nyine wowe ndi bakabona naho nta kintu kuvugisha. kamaze. Ariko iyi nyama y'ifunyangwa, aho kugira ngo ibure ku musore w'iwacu, umukobwa wanyu niyo yaba yarize ayahe n'ayahe, yaragraduate icyiciro cya gatatu cya kaminuza cy'ubuye. Byari ubusambo, barabimenye. Uribuka ko kera bavuga ngo nta mugore urya ihene, ngo uyu mugore ari ihene ngamera ubwanwa. Oya. Ngo arahebeba. Ntabwo ari ihene. Ubundi ihene iraryoha, bwari ubusambo bwo kugira ngo bajye bayirya bonyine. Icyo bavugaga ni ukutarya umurizo w'ihene. Mwana mugende iyo. Wariye umurizo w'ihene? Kera nta mugore waryaga inyama y'ihene. N'aka kantu tuzaka. N'aka Huye tugomba kukarya watubwiye. Ahubwo nze kukaburamo umurambi. Ahubwo ariko mperaho ndi kumva ko zahiye. Wageze ujya Keretse ari Umugabo niwe wemerewe kukarya. Wageze ujya umurizo w'ihene. Ibyo ninde ariko ubundi hari ahantu byanditse mu mategeko y'uko umugabo ari we wemerewe. Wageze urya ihene. Ubusambo ibintu biryoha byose. Akazi ariko n'itegeko ariko biba bimeze reka umuco. Byashyizweho nande No. rero Umurizo w'ihene. Flora y'umurizo w'ihene. Byashyizweho nande. Ngewe bambajije wariye ihene, nikirije. Utabizi. Nikirije ihene, ntabwo navuze umurizo. Oya nyine umurizo w'ihene uribwa n'abagore. Uribwa n'abantu bose. Muri make ngo wariye umurizo w'ihene. Banyarwanda, Banyarwanda, nta muntu wemerewe kuvuga ngo nta gice kirya, ngo nta kirya, ngo kubera iki tugomba kubirya, nta tegeko na Ko rimwe. tutarahura nambaye ijipo. Nawe uzayambare nubishaka. None se nuyambara bazakurasa? Hari uzayigufata akayigukuramo. Ntawe uzakurasa. Abuzi ko abantu bose Ese basaga. ugiye kumbwira ko nta bahungu bambara amakarito? Uwe Bambara muco. amajipo. Ntabwo. Yewe muco. Tuzamuke ngende bakwereka. Uwuhe muco watakaye? Uwuhe muco? Mwese nimba wumva ko urumva nimba wumva ko Hayi hayi. Ko muri kuza ukajya imbere ya kamera nta sutiye nambaye na bunuje. Mbese rero. Ni babi. Ese nanjye nakoze accident y'ibere se. Vaho. Mbese. Reba mwese amabere ameze uku. Yewe rimeze ngo Niba- kuzimya buji. Ko abakobwa basigaye bakurusha amabere. Noneho Foromine ejo Foromine ejo Foromine yakoze impanuka turi kumwe. Ariko se wari uharariye amasaha nkora impanuka? Ntabwo turi kujyana Nyabugogo Foromine. Noneho we noneho iriya sutiye yaracitse. Ndinamanuka. Mu Ese muhanda. reka nibaze akabazo k'amatsiko. Nk'uyu nguyu izo saa cyenda z'ijoro yari agiye he? Yari Ajya kumenya ko nakoze impanuka. Ajya kumenya ko nakoze Nuko impanuka. tuzajya tubavumbura Ah, gake gake. tubavumbura gake gake. Tuzajya Ntabwo tubwire neza tubahishamo. rero. Ntabwo twihishemo. Uri kugenda Bisobanure izo niho saa cyenda z'ijoro wari ugiye he cyangwa wari uvuye? None se uni muzindara? Ehe. Ubundi Saa cyenda bazindara. z'ijoro warara. Wari uri hehe kugira ngo ubone forume Yewe mu buzima busanzwe nshora indagara z'indundi mu isoko rya Nyabugogo. Nari ngiye gushora. Impanuka y'i Burundi nako impanuka y'ibere. Nakubwira nagiye kubwira. Urumva iki cyasekeje? Ndumva urumva ndacyari guseka. Rero ufata nk'izindi mukozi ufatanye. Unyuze ugenda uzira ubigeze. Niko rya umuhanda. Nanjye navuga. Yavuze ngo byaraguye umumotari nawe yaragiye gukora accident. Hasi rigenda ryagiye rikubura mu muhanda. Yewe Ibi mu ngo ze nzabibishyura. umugabo ugana kare. Nzahera ruhande, nzahera ruhande. Nishushanya uzi ko mpise mbibona. Mm. Shushanya Oya. ibere riguye Ari kuri moto. Ari kuri moto. Ufata gutya ubona uru ni urugero uraseka. Ufata wicaye kuri moto uretse. Si yari yicaye kuri moto. Yari yicaye kuri Iyi ni moto sibyo? Kare hatujijije Yicaye kuri moto. Kugira ngo turiveho. Yari yicaye kuri moto noneho urabona ibere ukuntu yahise rirekura. Ni urugero hano hejuru ni kuri moto. Iri ni ibere. Ni ukuvuga ngo Ahubwo se ryakoze ibere impanuka. ribaye Rigenda gutya mu muhanda. Motari yari yagowe cyane. Nzabibishyura, nzabibishyura, reka ndapfuye. Motari wamwishyuye amafaranga angahe? Nzabibishyura. Murabona ko Foromine arashawe. Foromine tumuvugiyeho arashawe, ahisemo kwiginda yikuye muri gahunda twarimo. Ariko mu by'ukuri byo Ibyo kugwa byo ntabwo tubigarukaho. Byari bya Mwabimenya ari uko aramutse ayikuyemo iyo yakuye Nyabugogo karame. Nari ngize ngo ni mabuja nkozeho. Mabuja ajya muri kanimunyirukane. Twiganiriraga gusa ariko urumva byanze bikunze Bugarugana kariho. Gusa mwibuke mukore subscribe, like, share ndetse na comment. Gusa baratubwiye ngo muradukunda we. Byose byose. Arihera. Dore uyu nguyu mwaramubwiye ngo muramukunda. Ngo yaje kubivumbura ko ari mwiza we. Niyo mpamvu baje kumenya ko ndi mwiza. Niyo mpamvu nsigaye ndya urusenda cyane kugira ngo nzabivuge. Arya urusenda shari nk'isasu. Ariko uzi ko usanga urya mu mbunda. Uzi ko usanga urya mu izina ry'Imana. Yesu si ndi imbunda. Uzi ko ndasa. Uri kurya gutyo? Natwe abana bacu umutwe unagashaka ko amavuta akaryoha. Mukore subscribe rero. Naho ibiganiro byacu byo nakagaruka, iki ngiki kirarangiye. Cyatugikomereza. Karako. Ntakarako mutware ibyo. Muzane Gusa inkoko ariko dukate ahubwo. tubafite byinshi bitandukanye mugiye kujya Rero mu mazane munsi ku inkoko munsi. dukate imbabura. Twiyemeje ko umunsi ku munsi tugiye kujya twaporodinga kuri Mukabije iyo bija TV, mukajya mubona mudu tuba turimo umunsi ku munsi. Twavuze ko buri kantu kose. Tugiye guteka inkoko turye mu kanya turagaruka. Babwire, banza babwire igikorwa kigiye gukurikira. Ubu ikigiye gukurikira. Babwire igikorwa kigiye gukurikira. Yewe. Gukurikiraho ni igikorwa ya. Igikorwa ya. Tugiye guteka izi nkoko. Tubara kuziteka. Guys, nuko tubaye. Ya duteke umuceri tuzishyiremo. Yego. Ubundi turye. Guys, abatari abantu mutari murajya kunguka irimo umuceri cyangwa se ngo bitekanye n'umuceri, uyu munsi murabona ko aricyo kintu kigiye gukurikiraho, sibyo? Twabwiye kuri Mukabije iyo bija TV ni ibintu byose bigiye kujya binyura. Abo bandi bababeshya ngo bakora ibintu by'amapuranka, ngo ibiki n'ibiki, barabasikaminga. Ngwino kuri Mukabije iyo bija TV maze nawe ubone ibintu byose tugiye kujya tubatunga. Ngizi ngo turaza gukora icyitwa amarushanwa yo kurya, amarushanwa yo kurya inkoko, ndetse nawe muri comment ushobora kwandikamo ko nawe ushobora kuba waza mu marushanwa, ntacyo bidutwaye. Hano ni ikaze. Twabwiye ko Mukabije bija TV ni ya buri munyarwanda wese, ni ya buri munyamahanga wese, ni iy'isi yose muri rusange. Nawe ubwawe uhawe ikaze rwose. Twagiye ku nkoko iri buze gukurikira.